Oya sha. Kandi urasaze se? Man, ubundi ubwo wabitekerejeho, ubundi si ukiri bya byatuma ubitekereza. Ubu kariya kantu ntabwo kari bunzaneho ibintu bya nkwe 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 nkwe. Njyewe uyu munsi ngiye ngomba kwiba, ubundi warunyweye. Ubundi iyo umuntu akubwiye ngo nyine ngo yarakwihebeye, ntabwo nyine ngo ubye. Sha man, I love you. Ibintu mwiha, ariko muri iyi minsi by'amadobo ndazujuje. Noneho umva, uyu munsi ngo njyewe ni ubwoba shaka, uzi ko ushaka kuntuka. Ntabwo uri kubunya, ahubwo uri kubunya n'inkoni zijemo se. Njyewe ubongera kumuzaho ikintu n'iki, nakwereka wa maheru. Oya sha. Kandi urasaze se? Ubimenye. Hasi mwana, wowe iki kandi unkura muri mood gusa. Cyasha ibicuri byanyu biragufasha. Ndasha ni nyoko abinteje se? Cyane musa gusarasara wenyine ubwo se wanjye nshaka gusara nawe. Man, ubundi ubwo wabitekerejeho, ubundi si ukiri bya byatuma ubitekerezaho. Ndanakurenganya. Ziba wambwa, wumbana bize gute? Sha, n'ubundi no kuvugana n'imbwa nkamwe ntabwo bishoboka. Kwanza wowe nta nubwo uri n'imbwa, wowe imbwa zigira imirizo, nta nkurenganyije. Wowe reka nkubwire, kujya inama nawe birakunaniye. Basi njye nzakujyana kuragira. Kuragira si ubundi buzigukama, nzakujyana kuragira ingurube cyakora. Ugira se zimwe ziwanyu ntiwirirwa uzigera imishito? None si n'ikindi, reka tuganire tujye inama. Hari ikibazo se? Nk'abantu b'abagabo, sibyo? Ah, ariko ntabwo ndi umugabo man. Ibiki se? Urumva, ndi umusore. N'ubundi nagatanga. Ubu ndi kukubwira ngo tujye gutereta, ndi umugabo. Ushaka kumbwira ariko se wambwiye ngo tujye gutereta, wowe wabimbwiye ryari? Byumva ute se? Wari uhuze? Ako mana yanjye, buru wansekeje cyane. Buruzi skingi wankuyemo uza akabebi nani gutekereza. Yesu Kristo, mana we. Ako kabebi ni akahe mwa? Bwira G. Bo rero mwana wungu, reka nkubwire. Ngiye kukugira inama y'abantu b'abagabo. Usaze ngizo tuvugana. Ngiye kubigufashamo kugira ngo ube umugabo. Tugiye gutereta. Ntabwo bishoboka. Ninde wakubwiye ko ushaka kuba umugabo? Ariko ibyo reka tubiveho. Uza akademu ndiho muri iyi minsi, uza ko ushaka gutereta waruntu? Abatari babandi bo ku gishanga. Ubundi se waba uri umuntu udashaka kuba umugabo ugatereta abandi? Abo ku gishanga birumvikana. Atari nabo ni abandi n'ubundi basa nkabo. Ntago n'ubundi watereta umuntu muzima, wenda abizi. Noneho rero mwana, urumva? Nanjye mfite akademu nabonye. Ariko ubu rero ugiye kumpereza tujyane ugatereta nyine, urabyumva? Nzi ko tugiye kujyana, none urampindutse. Ariko nta kibazo, genda ujye ukwawe, nanjye njye ukwanjye, turahurira hahandi nkubwira uko byagenze, sibyo? Ariko ma nanjye nagorwa, nari nzi ko tugiye kujyana, none ubu nawe urankwamye kweli. Gusa ubu ndijyana, ariko nta bimana. Comoka ukwawe, nenda comoka ukwanjye, turahurira hano nk'uko ubimbwiye. Ok, comoka, nanjye ndacomotse. Ariko se mana yanjye, ubu koko k'abahungu tugorwa. Ubu kariya kantu ntabwo kari bunzaneho ibintu bya nkwe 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 nkwe. Njyewe uyu munsi ngiye ngomba kwiba. Ubu umutima w'umuntu uyu munsi ugenda wiba. Kwanza ariko karamaze kananirwa. Mwana, gashira mu ikofi njye nk'agati gashaho uzakina ahandi. Si, uyu munsi ibintu birampira. Reka nze nkwereke ibintu bigize by'iyi minsi, ngo batera indobo, ngo ni ibiduki. Buretse nze ndakwereka bigize sha, ngo batanga ibiduki. Reka nze nkwereke nana yindi ndamujidura, noneho mukandagira ahita yemera. Aya, iyo uyu munsi yose nayirya azace n'ahandi. Yaraturebye yewe, n'ibintu nashaka kukubwira ntabwo bigoranye cyane. Nyine urabona nenda kukubwira rata man, ubundi njye nyine urabyumva ewana, njye ubundi njye dore ikintu njye nshaka kubwira, ubundi do ni iki ngiki hata wese ubiba do, ubundi njye ndakwemera. Gusa kunyemera uvuga ni ukuhe? Ariko se ubundi buriya ukwemera. Mpamvu mvuga rero nyine, urabona njyewe, urabibona ubundi njyewe ewa, naragupofotse pe. Ese wavuze ibintu mu Kinyarwanda cyumvikana? Pofuka, ngo kwemera gusa, igihe namenya kirimo urambwira. Ubundi warunwe, ubundi iyo umuntu akubwiye ngo nyine ngo yarakwihebeye, ntabwo nyine ngo ubye sha man, I love you. Bamano noneho garuka mvuga Ikinyarwanda nk'uwavukiye mu rukaruko bwa Rwabugiri. Ikinyarwanda uri kuvuga ntabwo cyumvikanaga. Isi yanze uri kuvuga Ikinyarwanda nyacyo. Man, ntabwo nongera kukurasira ikimihanda, man. Noneho ngiye kukubwira ibintu bizima. Nziseraho nyine numve. Man, nawe ndi ahari ikimihanda uzo gikeya akomareka. Njye noneho nkubwira sibyo ngiye kukubwira. Man, ubundi njyewe ewana ndagukunda pe. None uko utazi amajoro wandaye, ntabwo ubizi, man. Nyine ntari bito gusa, nyine narakoze kunkunda. Man, nawe byo kumbwira ngo narakoze nyine, ndabizi narakoze, na n'ubu ndacyakora kandi nzakomeza nakore. Ariko man, mbwire man, ibintu man byumvikana. Man, tubonane ryari basi igihe twiganiriye kabisa bisesuye? Basi niba umwemereye ko uzandinda agakungu k'ingaragu, wambwiye nabura basi undi munsi twazihura. Nyine narebe ejo uzaze kundeba. Nyine nawe urareba ibintu mwe, ariko muri iyi minsi by'amadobo ndazujuje. Noneho umva, uyu munsi ugomba kunyemerera byanze bikunze. Ko nteye ubwoba? Ngo njyewe ni ubwoba ashaka, uzi ko ushaka kuntuka. Ntabwo uri kubunya, ahubwo uri kubutera. Ibintu uri kuvuga bidahuye, urongera kuvuga ibintu bidahuye, ntaje kugutere harabe waje kuntuka, sibyo? Komeza. N'inkoni zijemo se nitahire? Uraba we, uzi ko nari nibagiwe ko naje gutereta mwo gacwa nyine. Babe, urareba, I love you too. Ese nigeze nkubwira ngo ndagukunda mbere yuko umbwira ngo "I love you too"? Nyine nahise nimagina yuko uyu munsi uri bunkunde. Uyu munsi nta ndobo nkeneye, umbabarire rwose. Buri urabona njye naragukunze, ni ukuri. Nyine ntari bitu. Ushatse kumbwira ko iyo uyu munsi nyirokotse se? Habuze gato wari uyiri. Ushaka kumbwira ko bigenze bite? Cyane, ujye wumva ibintu. Ibaze ngo bigenze bite? Nawe byibaze ngo bigenze bite. Yewe we, uzi ibimbayeho? Wowe se uzi ibimbayeho? Apo n'ubundi byakubayeho ndabizi, ni amahano. Ubu wasanga wishe indobo ya 30. Inde se ubikubwiye? Ahubwo ubwo wabona bayikuriye, ndumva zagusagutse. Njyewe. Njyewe. Njyewe, njyewe. Njyewe, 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 ubongera kumuzaho ikintu n'iki na kimwe buri buri atari kubona. Ikintu cyose mwa? Nk'iki cyose nyine. Yageze ko wankubise ko ntacyo nafashe. Ni ukuvuga ngo wowe wari imbwa, Umugabo n'uwitabaza icyo afite banza ntabyimaka. Icyo mpfa nuko ibintu ifite wongera kunkoraho ndahita nkwereka. Imbesire gusa, wongera unkoraho none ndakwereka wa maheru. No. Sha, cyakora gifite n'imbaraga mwa. Ikigaragara cyurya n'amateke mabisi, ariko uri umukara n'ubundi usanzwe upakira amabuye mu modoka. Uri kureba, icya mbere cyo nuko intwaro yanjye nyifite. Wongera unkoreho nkwereke, wayibonye? Eh, mwana, uzi wanze isaha yanageze, isaha yageze mwana tugomba guhurira. Eh, mwahanye n'isaha se? Siko ibintu mwabigeze kure mwa. Ariko banza wumve, nanjye yanyemereye, utagira ngo niwe wenyine bemereye, nanjye banyemereye. Wamaze sha. Wa mugabo nawe jya kujajwe, nanjye reka nigende.